Uyu munsi dufite ijambo tugiye kuganiraho rifite umutwe wo kumenya inkomoko yo gusenga. Umuntu wese nibaza ko yagira amatsiko yo kumenya ngo mbese ko wadushishikariza gusenga cyangwa se ko dusanzwe tunabikora gusenga bikomoka hehe. Gusenga rero ni igikorwa cyatangiye kera ushingiye ku byo tubona mu ijambo ry'Imana. Kandi ndakwifuriza ko twaza kugera ku musozo nawe usobanukiwe inkomoko unarebye koko niba ukusenga uyu munsi bisa nuko gusenga Imana yagutangije yabigennye cyangwa yifuje ko byagenda. Ni igikorwa rero kitagenewe abantu bamwe gusa, ahubwo gusenga ni igikorwa cyagenewe umuntu wese Imana yaremye kuko gitangira mu gihe kiremwa. Iyo usomye ijambo ry'Imana usanga gusenga byaratangiranye no kuremwa k'umuntu. Mu itangiriro igice cya mbere umurongo wa 26 tuhasanga iri jambo ari naryo rihishwemo inkomoko yo gusenga. Iryo jambo tugiye gusoma rigira riti: Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Muri uyu murongo niho tubona neza uko gusenga byatangiye cyangwa se aho byakomotse. Imana mu butatu bwayo yaravuze ngo tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe. Aha biragaragara neza ko umuntu atarimo, ahubwo Imana ishatse kurema undi ariko ufitanye isano nayo. Muri aka gace ka mbere k'uyu murongo tureme umuntu ase natwe agira ishusho nk'iyacu, birumvikana ko Imana iremye undi muntu, iremye undi ni ukuvuga ngo yo muri timu yayo igiye kongeraho undi ufite ishusho yayo ihoraho. Mu gace ka kabiri rero k'uyu murongo nanone gakomeza kagira kati: batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Nanone urumva ko wa murongo ukomeje uvuga ngo batware. Nanone muri batware murumva ko ya timu ya mbere ntirimo, ni wa wundi ugiye kuremwa, bamwe bagiye kubaho nibo bahawe ubu butware bwo gutwara ibindi biremwa byose bisigaye. Birahita rero bigaragara ko hakenewe imikoranire ya hafi cyangwa partnership hagati y'ayo ma groups uko ari abiri, ari groupe y'umuremyi na groupe y'umuntu nk'ikiremwa. Hagomba imikoranire partnership ihoraho hagati yabo. Tugendeye rero ku gisobanuro cyo gusenga nk'uko twakibonye, nk'uko bakitwigishije, biragaragara ko muri uyu murongo hahishwemo bwa busabane bukwiye guhoraho kugira ngo ya partnership ishoboke. Hanahishwemo bya biganiro bihoraho kandi by'impande zombi kugira ngo bwa busabane cyangwa se bikunde kugira ngo imikoranire idahungabana. Aho rero niho inkomoko yo gusenga ihishwe nk'uko narimaze kubabwira ngo itangirana no kuremwa cyangwa se kubaho k'umuntu. Byanze bikunze rero uwaremwe akwiye kubana mu busabane n'uwamuremye kandi Imana nuko yabiremye. Ntabwo Imana yashimye ko ibana n'umuntu ngo imureme nka robo cyangwa se ikimashini bakanda ahantu kigakora ari uko bakanze, ahubwo umuntu Imana yaramuremye iravuga ngo batware. Noneho batware ibyo yaremye nayo mbere, kandi kugira ngo bamenye uko babitwara mu bushake bw'uwabiremye nuko bahora muri iyo
mikoranire muri ubwo busabane buhoraho aho rero biragusaba ko nawe nakemuka ukareba mu buzima bwawe niba bushingiye ku busabane n'ubumwe buhoraho hagati yawe n'umuremyi wawe cyangwa se niba usa n'uwikorera ibyo atekereje ku giti cye birasaba ibiganiro bihoraho hagati yawe n'umuremyi wawe mu buzima bwawe ntabwo ari igihe uzasenga ari ukugize ibyago ugize ingorane ari uko ibintu byagukomeranye gusa ahubwo ukwiye kubaka ubusabane buhoraho gusenga se byatangiye bite Adamu na Eva bari babayeho mu busabane bwuzuye kandi buhoraho hagati yabo n'Imana mu ngobyi ya Edeni mu gice cya mbere hatarabaho gucumura ubuzima bwabo ngo bwari ubwa buri munsi busabane bwabo bwari ubwa buri munsi n'Imana aha niho bari babayeho mu busabane bwuzuye urebye rero igisobanuro cyo gusenga uhita ubona ko bari bariho mu rwego rwiza rwo gusenga inkomoko yo gusenga nyayo rero tuyimona mu kumenya ko ukeneye kwiyambaza umuremyi wawe mu kubaho imibereho nyayo y'ubuzima bwawe ariko kuri Adamu na Eva ibintu byakomeje kuko baretse kuganira n'Imana bahitamo kuganira na Satani ubusabane bwabo n'Imana buhita buzama agatotsi kuko bahise bakurikizaho gukora ibyo bitekerereje biremera ibicocero bakumva Imana aho kuyisanga ngo bakihisha ubwo bwa busabane buba buhuye na crise buba burahagaze buba bugize ingorane ibyo kandi byahise bibakarande ku muntu umuntu atangira kujya ashaka kubaho uko abyumva uko abitekereje aho yumva ashaka kwerekeza ibintu kandi byo bikarushaho kumushyira kure y'Imana buriya uko ugenda utakaza gusabana nayo niko nibikorwa byawe bigenda bigukururira mu guhunga Imana no mu kuyijya kure ahantu rero hambere dusanga ijambo gusenga ni hariya mu gitabo cyitangirira mu gitabo cyitangiriro havuga ngo na Seti abyara umuhungu amwita Enoshi icyo gihe abantu batangira kwambaza izina ry'Uwiteka aha niho tubona ko muri iki gitabo cyitangiriro mu bice bine uyu murongo dusomye ni mu bice bine murongo wa 26 nibwo ngo abantu batangiye kwambaza izina ry'Uwiteka ntabwo tubona isengesho basengaga iryari ryo ariko ikigaragara nuko hari hashize igihe ikiremwa muntu kitambaza umuremyi wacyo nyuma yuko Adamu na Eva bakoze icyaha batangiye kwiyambaza ubwenge bwabo no kwiyambaza ibindi bintu aba rero bo mu gihe cya nyuma ya Seti amaze kubyara Enoshi niho bahise abantu batangiye kwambaza noneho Uwiteka aha rero niho ikiganiro n'Imana hagati y'ikiremwa muntu n'Imana cyongeye kongera gutangira mbere y'iki gihe nubwo Imana itahagaritse gukora ariko wasangaga Imana ariyo ari iseruka mu buzima bw'umuntu ikaba ari nayo igira ikikora ariko umuntu atigeze yiyambaza Imana ahubwo ubuzima bwe bugenda burangwa no kuyihunga mwakwibuka nk'inkuru za Kayini Imana yari intervenira namubwira ngo ibyaha byitoga tugiye ku rugi iramubwira ko ari nawe wakubitegeka ariko akomeza bijyamo ndetse bigera n'ahantu agera mu bihano murumva ko mbese bwari ubuzima mu by'ukuri umuntu atarimo yiyambaza Imana uko dukomeza rero dusoma Bibiliya tugenda tubona uko ya nkomoko yo gusenga yagiye ikura buhoro buhoro aha mu gitabo cyitangira none twongera kubona uwitwa Enoki umwe mu ntwari zo kwizera wafashe icyemezo cyiza agarura ubuzima bw'abasekuruza bataye bwo kubaho mu busabane n'umuremyi wabo nk'uko Bibiliya itubwira hariya mu bice
bitanu by'itangiriro uhereye ku murongo wa 22 ukagera kuri 24 handitse ngo amaze kubyara Metusera Enoki agendana n'Imana imyaka 300 ayibyaramo abahungu n'abakobwa iminsi yose Enoki yaramye n'imyaka 365 kandi Enoki yagendanye n'Imana ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye bigaragara ngo uyu Enoki yagaruye bwa busabane n'Imana Imana ishimwe cyane ubuzima bwe abwubakira ku busabane n'Imana muri icyo gihe ngo Henoki yagenderaga mu by'Imana ishaka akagendana nayo bivuga ngo icyo Henoki yajyaga gukora yagikoraga ruko abonye ku Imana icyemera n'ubuzima butugora kenshi hano mu isi ariko mu by'ukuri aho ni Imana yaturemeye kuba nibwo buryo Imana yaturemeye kubaho kugira ngo tubeho tunezerewe kandi tubeho twishimye niyo mpamvu bo turimo tuvuga gusenga dukwiye kubanza kumva gutega amatwi gusenga ntitubihindura umuhango gusa ahubwo tukarenga umuhango tukinjira mu mumaro bidufitiye aho twahagarara kugira ngo gusenga kutugirire umumaro uyu Enoki rero ngo yahisemo kugendana n'Imana imyaka 300 yose ntiyabihomberamo ahubwo ngo ku musozo Imana yaramwimuye ntiyabonetse abantu baramushatse baramubura kubera ko yanejeje Imana mu kugendana nayo ngo Imana imwimura adapfuye bituma adaca mu mibabaro y'urupfu ni byiza ko tugenda tureba abasinze nabo byagiye bibamarira iki murabona ko Enoki byamugejeje aheza uko bagendaga bagarura wa mubano byabagezaga heza ariko se ni hehe tubona isengesho bwa mbere ninde wasenze isengesho bwa mbere ibyo tumenyereye kwita amasengesho nanone turareba hano mu gitabo cy'itangiriro ninde wasenze bwa mbere ni inkuru tutasoma yose ariko ni mu itangiriro igice cya 18 murongo wa 23 kugera kuwa 33 tuhasanga inkuru ya sogokuruza Aburahamu niwe wasenze isengesho nk'uko twebwe dukunze kwita isengesho icyo gihe yari amaze guhishurirwa n'Imana ko bagiye kurimbura Sodomu ni Gomora Aburahamu arahasengera aterura isengesho wenda twasomamwe imirongo mike ngo Aburahamu aramwegera ngo duhere kwa 23 aramubaza ati warimburana abakiranutsi n'abanyabya ahari muri uwo mudugudu harimo abakiranutsi 50 waharimbura se ukanga kuhareka kubwa abakiranutsi 50 bahari murumva Aburahamu agejeje icyifuzo ku Mana kandi Imana nayo yaramushubije usomye neza umurongo wa 25 hariya bari bamwemereye ngo ntibikaguturuke kugira gutyo kurimbura n'abakiranutsi n'abanyabyaha abakiranutsi bagahwana n'abanyabyaha kirazira umucamanza wari mu isi bose ntiyakora ibyo kutabera ngo Uwiteka aramusubiza ku murongo wa 26 ati nimbona Isodomu abakiranutsi 50 bari muri uwo mudugudu nzahababarira hose ku bwawe murumva ko Aburahamu abwiye Imana nayo iramushubije niyo navuze ngo tuhabone isengesho riri mu buryo bwo gusenga kuzuye ikiganiro hagati y'ikiremwa n'umuremyi Aburahamu ntiyarekeye aho yaranakomeje aramanura agenda amanura umubare Imana nayo ikamusubiza ngo nabo nimpabasanga ntabwo ndi buharimbure gusa nyine icyaje kuvamo nuko nababandi bake batahabonetse ariko Aburahamu yari yumviswe gusenga rero kwaje kuva kera kandi kugenda gukura kutugeza mu kugenda dusobanukirwa gusenga ni iki mu by'ukuri guhera rero iki gihe
gusenga kwa Aburahamu byahise biba umurage. Muzi kwa Aburahamu bitanarangiriye aho ngaho gusa, ntabwo yasenze rimwe, isengesho rimwe dusanga aho rya Aburahamu, ahubwo Aburahamu yongeye gusenga asabira Abimeleki n'abaturage be. Igihe Aburahamu yari yahungiyeyo akanabeshya ko Sara ari mushiki we, muribuka ko Imana yazibye inda zibyara z'abantu baho, umugisha urahagarara muri kiriya gihugu. Hanyuma bituma ubwo aho ngaho ni mu itangira ibice 20 uhereye ku murongo wa 17 kugera ku wa 18. Ibyo byatumye rero Imana ibwira Aburahamu ngo abasabire, arabasengera barasubizwa. Iryo sengesho naryo turisanga muri icyo gitabo cy'itangiriro gice cya 20. Guhera rero icyo gihe narindimo mbabwira ngo byahise biba umurage ukomeza kwa basogokuruza mu kwizera mu buzima bw'abatubanjirije. Gusenga no gusenga kujyanye no kwizera byari intwaro ikomeye. Nibwo tubona gusenga k'umugaragu wa Aburahamu igihe yari agiye gusabira Isaka hariya mu bice 24. Ubwo yajyaga gusabira Isaka umugeni, ngo ageze kuri ryari barapfukama arasenga, kandi Imana imuyobora ku mugeni ukwiriye. Tubona no gusenga kwa Yakobo cya gihe mu butayu ahunze Esawu, ubwo yerekezaga kwa Labani mu buhungiro, nabwo ngo yarasenze aryama mu butayu ijuru rirakinguka, ngo akabona urwego ruzamuka mu ijuru, abamarayika bazamuka abandi barumanukaho baza aho Yakobo ari. Gusenga gukingura ijuru, kukamanura ibisubizo, kukazamura n'ibyifuzo byacu. Gusenga kandi tukubona mu buzima bwa Mose n'Abisiraheli. Muzi yuko babagaho ubuzima bw'ubutambyi, bafite basaba Imana imbabazi z'ibyaha byabo, batanga ibitambo by'uko bari amahoro, batanga ibitambo by'ishimwe, kandi bari bafite inshingano n'itegeko rivuga ngo uwo muriro ku gicaniro ntugasinzire, ujye uhora waka. Ni ukuvuga ngo byari ubuzima bwabo bwo kumanywa na nijoro. Murumva ko gusenga byagiye byaguka mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu buzima bw'abahanuzi. Turebye nko mu buzima bw'umuhanuzi Eliya, gusenga byari ubuzima bwe bwamuranze mu mibereho ye. By'umwihariko rero umwami wacu Yesu waje kuduha icyitegererezo cy'ubuzima dukwiriye kubaho hano mu isi tubana na Data wo mu ijuru. Ubuzima bwe bwari ugusenga guhoraho mu buryo bwose. Gusenga ni bwo bwari ubuzima bwe kugeza ashoje urugendo rw'ubuzima bwe bwa hano mu isi. Nk'uko aje kutubera umucunguzi, ariko no kutubera icyitegererezo. Ku cyitegererezo rero cyacu Kristo yabayeho ubuzima busenga, uko atwereka ko tukwiye kubana na Data mu buzima busenga. Nanone agiye kuva hano mu isi yasenze isengesho rikomeye. Ngo dusomye mu butumwa bw'Isuko bwanditswe na Yohana igice cya 17, tuhasanga isengesho Yesu yasenze twita isengesho rya gitambyi. Muri iryo sengesho yagaragajemo umugambi wo kutugarurira bwa buzima bwo kubana n'Imana mu bumwe n'ubusabane buhoraho, aho agira ati ku murongo wa 20, sinsabira ababonyine ahubwo ndasabira n'abazanyizezwa n'ijambo ryabo, ngo bose babe umwe nk'uko uri umwe nanjye Data, nanjye nkaba muri wowe, ngo nabo babe umwe muri twe, ngo ab'isi bizere ko ari wowe wantumye. Nanjye mbahaye ubwiza wampaye ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe. Njye mbe muri bo, nawe ube muri njye, ngo babe umwe rwose, ngo ab'isi bamenye ko ari wowe wantumye, ukabakunda nk'uko wankunze. Yohana igice cya 17, umurongo wa 20 kugera ku wa 23. Yesu rero yaje kutugarurira bwa bumwe n'Imana twataye
muri yango bya Edeni hahandi twabonye inkomoko y'amasengesho yaje asenga isengesho risoza ari masoza ubuzima bwa hano ku isi isengesho rya gitambyi yasabiye itorero yaravuze ngo babumwe babe muri jye nanjye mbe muri wowe twongere dusubirane bwa bumwe Imana ishimwe haleluya Imana irashaka ko dusubira mu bumwe dumeze nkaho dusubiye muri Edeni tugasubira muri bwa bumwe ni isengesho nyamukuru Yesu yadusengeye riganisha ibintu nukongera rero kubumwe n'ubutatu bwera kubumwe na Kristo akaduhuza n'ubutatu bwera tugakomeza kuba muri ubwo bumwe mu buzima bwacu bwa buri munsi atari igihe gusa tuvuga ngo tugiye imbere y'Imana cyane ko itagira imbere n'inyuma ahubwo nukuba kubumwe nayo buhoraho kugira ngo rero tugarurirwe kuba abafatanya bikorwa b'Imana nuko dusubira mu bumwe mu nkomoko y'isengesho ivuga ngo batware tureme noneho bisaba bwa ya partnership ihora nukugaruka muri uwo mwanya icyo umuntu rero yageraho cyose atasenze umuremyi we kiba kiri mu mugambi we atari umugambi w'Imana ndagira ngo rero nkomeze nsoze nkubaza ngo ese ubuzima ubaho buyobowe n'Imana ubuzima ubaho buraranga kuri mu bumwe n'umuremyi cyangwa na uri muri remera ibicocero nka Adamu na Eva kuba abantu bose twabonye baragiye bayoborwa no gusenga biratwereka ko imigambi yacu yose dukwiriye kuyikoreza Uwiteka kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kuba ubuzima bunejeje Imana mbese wowe ubayeho muri ubwo muri uwo mugambi wo gufata imigambi yawe ukayikoreza Uwiteka akaba ari we ukuyobora ndagira ngo tugana ku musozo dusenga ubanze nawe wikebuka wisuzume kuko impamvu yize inyigisho zose ni ukugira ngo tunoze imisengere yacu n'imisengere yacu bashe kutubyarira umusaruro gusenga kwacu kuba kutugarura mu mwanya Imana dushakaho kuruta ko tubikora nk'umuhango reka dusenge Mana turagushimiye ku bwa mushiki wacu na mwene data tubanye muri aka kanya twumva ijambo ryawe ritubwira inkomoko yo gusenga ko burya wabishyizeho kugira ngo tubone uko tuba muri partnership nawe tube mu bumwe buhoraho tube mu bufatanya bikorwa twe kwiremera ibicocero ahubwo wowe waturemye uzi n'icyo turemeye utwambika ibidukwiriye udukwize wa mugisha wawe uduhe umugisha udukwiriye atari ibyo twiremeye uduhe mwami uburame budukwiriye na bya bindi byose wifuje ko dutunga biri mu mugambi wawe kuri twe icyampa mwene data umaze igihe yiyobora umaze igihe mu bicocero uyu munsi akakugarukira ukamwambika ibyiza wowe umuremeye mu izina rya Yesu bituma aba mu mugambi wawe kuruta kuba mu migambi ye imigambi y'abana b'abantu igira hirangirira ariko imigambi yawe izasohora imigambi y'abana b'abantu ipfa ubusa ariko imigambi yawe nta cyayirogoya niyo mpamvu twifuje twese kuba mu mugambi wawe tanga imbaraga rero kuri mwene data na mushiki wacu bafashe icyemezo cyo kugaruka mu mugambi wawe no kujya bakora ikintu cyose bagendeye ku nama zawe bashoboze muri byose mu izina rya Yesu amen